Ngo kumbe Melody afite umugore mubi. Narabimenyereye. Njyewe mfite uburenganzira bwo kwigarurirwa n'umuntu nshaka, muranyumva neza? Ibyo ni ibyanjye nanjye, kandi n'abasenye ni abagabo, si ibintu nta gitangaza cyaba kirimo. Usibye ko naba n'umusilamu. Si ugutunga amafaranga gusa, ahubwo akundwa n'abagore benshi. Ubundi ubusanzwe kuba ufite amafaranga menshi, uri n'icyamamare, abagore benshi bakwirukankaho, abakobwa beza, haba ari nk'abanyarwanda cyangwa se abo mu bihugu bitandukanye, bose baba bari kuguhiga bitewe n'amafaranga uba ufite, uburyo ugaragara, uri n'icyamamare. Melody ati: "Ndetse yewe nta kintu ngiye gukora kugira ngo nemererwe kuba natunga abagore benshi, ngiye kwigira mu idini rya Isilamu." Ese koko Bruce Melody uwo tuzi witwa Itahiwacu Bruce Melody agiye kwibera umwisilamu kugira ngo uyu mugore, kugira ngo itegeko rimugonge? Ese koko Bruce Melody agiye kuba umwisilamu? Ibi byose nibyo ngiye kukugezaho. Yaje gusobanura uburyo agiye kwibera umwisilamu, ubundi agatunga abagore benshi, ubundi amafaranga ye akaza kuba yayaha abagore benshi, kugira ngo umugore baje gushakana atamukunze kubera ko babyaranye kubw'impanuka, ubundi abone uko amukwepa, dore yuko n'ibindi bivuga ko banatandukanye ba hafi. Dutere inkunga kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, ubundi tujyane muri iki kiganiro. Ntuze gusoza iki kiganiro cyangwa se iyi nkuru utumvishe neza icyo Bruce Melody yaje kubwira abagore cyangwa se ndetse abakobwa batarashaka. Ngo haye ikaze. Ubusanzwe uwo bita Bruce Melody yakomeje gutungwa agatoki kenshi cyane ko umugore we ndetse babanye nubwo bitemewe n'amategeko, ngo amutunze mu buryo bumeze nk'aho ari ubw'uburaya. Bruce Melody yakunze gutungwa agatoki cyane, ndetse n'abanyamakuru ndetse n'ibinyamakuru bitandukanye nibyo byamwanditseho, bivuga ko Bruce Melody bitewe n'amafaranga afite atagakwiye kuba abana n'uyu mugore muri ubu buryo. Bruce Melody bitewe n'amafaranga menshi afite ndetse n'imitungo, yavuze yuko abana afite kuri we bahagije. Ibyo byo kwemeza ngo umugore we ngo amwisirike burundu ntagamumwa kuri we, ntabwo yakwigera abikora. Mu kiganiro yaje gukora, wongeye kwiyumvira ko yaje kuvuga ko atari we wenyine waba usenya ingo. Bruce Melody, ndetse nyuma y'uko amagambo yose bagiye bamuvugaho cyangwa se ku mugore we, nawe neza neza ugiye kubyumva urumva ko yabishyigikiye. Nibyo koko, uwo bita Itahiwacu Bruce Melody mu minsi ishize yari yaratandukanye n'umugore we batari gucana uwaka. Umugore we yifuzaga isezerano bitewe n'uburyo amaze kumubyarira abana, ariko bakavuga ko uriya mugore rero Katerina ngo atari umugore mwiza wo gushyingiranwa na Bruce Melody, ngo ni mubi. Uyu mugore aho yacaga hose bakundaga kumutuka ko ari we wihomye kuri Bruce Melody, batagakwiye kuba barabanye. Abantu benshi batangiye kujya bashinja uwo bita Bruce Melody nawe kuba atarafashe ngaho uyu mugore agaciro amugira uw'isezerano, akaba amutunze mu buryo bw'uburaya nk'uko byemezwa n'amategeko. Iyo ubanye n'umugore mutarasezeranye, mubanye mu buryo bw'uburaya, waba uri umukire, waba uri umuyobozi, umugore wawe mutarasezeranye uba umutunze mu buryo bw'uburaya. Bruce Melody mu magambo ye yivugira yavuze yuko kuba yashaka umugore ndetse akamuha isezerano ari uburenganzira bwe, nta wundi muntu ngo uzaza amubwire yuko amwibutse cyangwa se ko akwiye gusezerana n'umugore we. Arabizi neza ko aho byatangiriye ni uko bahuye, ndetse Bruce Melody yongera kwihanageza abantu avuga ngo: "Njya kubana n'uyu mugore nta n'umwe nigeze ntumira mubwire yuko ngiye kubana n'uyu mugore." Ariko rero akomeza kwihanangiriza abantu bakomeza kumugendaho ndetse bamusebya, bamutera urubwa, bamutera ubwoba, ababwira ati: "Mutuze, ni njyewe uzi ko bizagenda," ati: "Kandi ikindi ngiye kubikemura." Aribwo yaje kuvuga ati: "Njye naba n'umwisilamu." Ese koko uwo bita Bruce Melody yamaze guhishurira abanyarwanda ko agiye kwibera umwisilamu cyangwa se ari kubeshya? Ibi byose akabyo tugiye kuzajya turebera hamwe, ndetse tumucunge uko bwije n'uko bukeye, turebe koko. Bruce Melody twazajya kubona agiye kuri alitari agatangira gukora icyo bita umusaro. Bruce Melody, ku mafaranga ye menshi afite, yemerewe kuba yabana n'umugore ashaka, yemeye kuba yashaka n'umuzungu, yewe byamuhira. Ariko benshi bakomeje kuvuga ati nushaka undi mugore ndetse ukashaka umugore wo hanze atari uriya mwabanye wakubyariye, uzi ubuzima bwawe uzaregretta, uzashya. Abanyarwanda bajya baca umugani ngo abagore bashobora kuba batera umwaku. Ubundi busanzwe iyo ukunze kubungabunga ku gitsina gore cyane gitandukanye, uhindura wambara nk'aho uri kwambara amabogisa, bikuviramo umwaku ngo ukomeye cyane, ndetse ngo nta n'umugisha ugomba kuwukuramo. Bavuga ko uyu mugore ngo babanye bwa mbere ngo byaba ari byiza ko bakomeza kubana, kubera ko ngo najya gushaka undi mugore ashobora kuzahuramo umwaku n'inyatsi, ndetse ibyo yari afite byose akabyambugwa, ndetse agasigara ari rubebe. Mwagiye mwumva inkuru nyinshi zagiye ziba kuri ba Platini n'abandi benshi bagiye bashaka uburyo bagiye badashishoza, bagashaka abagore beza bagasezerana, ndetse bamara kwiguza imitungo abagore babo bagatangira kubata, bakisangira utundi dusore. Ariyo mpamvu inshuti za Bruce Melody zikomeza kumugira inama zivuga ati: "Bruce Melody, Bruce Melody, nyabuneka mwana wa mama, wihuka, uwo mugore muha agaciro, dore yakubyariye abana babiri kandi barakuze. Wikirirwa wirukanka ku gitsina gore, rya amafaranga yawe n'abana bawe, ufate uwo mugore bavuga ko ari mubi umugire mwiza, ajye muri salon zihenze, ajye ahantu hasa neza, bamusukure, ibintu byose bijye ku murongo. Atarega n'uwo mugore wawe ntabwo ari mubi." Nuko ari byandi by'Abanyarwanda twivugira, umugore wa Bruce Melody nta nubwo ari mubi, ariko abandi bagore bavuga ko Bruce Melody ngo yisondetse, ariko ntibazi kwibuka neza ko uyu mugore mu kubana na Bruce Melody bakuranye, ndetse ari ba bantu bakuranye kuva mu bwana, ndetse bivugwa ko uyu mugore Bruce Melody abana nawe ndetse bavuye mu buto bakundana, haba muri primaire, secondaire, barinda barangiza kaminuza bigana. Bivuga ngo uyu mugore wa Bruce Melody azi Bruce Melody bihagije bitewe n'uko baje gukurana ahantu hose. Bruce Melody rero akiga ataragafata aribwo yaje gutera uyu mugore inda, ndetse baza kubyarana, ndetse baje kubana mu buzima bubi, basangira akabisi n'agahiye. Niyo mpamvu bari kuvuga ati nuramuka ugiye gushaka undi mugore uyu ukamuta, uyu mugore azakuvuma kandi uzagira umwaku w'inyatsi, ndetse n'abantu bazakuvaho. Ariko abandi bakavuga ati ugomba guhindura piyesi nshyashya. Ariko Bruce Melody bati nibyo koko, nanjye manza narisondetse, dore yuko Bruce Melody ari gutungwa agatoki ko hari ikindi kigore kimeze neza kiri kumwifunga.